Nk'umuhungu yandongoreye mu rusaku, Mana we! Nk'umuhungu yandongoreye mu rusaku, Mana we! Abafana bari gufana, buri wese ari gufana ibye, nta muntu n'uyu n'umwe witaye ku byo abandi barimo. Uti byagenze gute rero? Twagiye muri arena, muri bya bitaramo bijya bibamo nyine, bakiriye abahanzi cyangwa se bakiriye amakonseri atandukanye. Noneho ku handi kwa kundi nyine umuntu aba ari kugura udutike hanze, turabyigana, turabyigana. Umuhungu wari uri inyuma yanjye nyine abyiga, tubyigana, musubiza inyuma, numva mbyiga nanjye mubyiga, nta mikino, kuko rwose iyo imirongo yabaye imirongo, no kurwana bizamo. Upfa kuba icya mbere cyose uba ushaka rwose ari ukwinjira, ibindi ntabwo waba bikoreye. Ubwo turabyiganye, turabyiganye, umubyigano baye umubyigano koko. Kera kabaye, ndebye inyuma nsanga ni umuhungu uri kongera hi, murebye ahita amwenyura araseka, nanjye mba ndasetse, kuko ubundi umuntu nk'uwo sinzi ikintu wamukorera. Ndetse nyine turagenda, birangira baduhaye nyine amatike afite imyanya nyine yegeranye, turagenda turanicarana, turicarana, turarebana nyine ibyo tureba, dusanga turi no gufana umuntu umwe. Dusanga turi gufana umuntu umwe, hahandi umuntu ajya muri beat nawe ukajya muri beat, mwese mugasara, mukumva ibintu ni neza cyane, ibyishimo bikaba ibyishimo ku mpande zombi, ko muhuje, ni nkaho navuga ati muhuje kipe, aho muhita munamenyana. Ibintu birakomeza, turya show, turya show, turabyina, turabyina. Noneho kubera nari nambaye ikanzu, ntabwo ubundi umuntu agiye mu bintu by'ibitaramo ntabwo agenda yambaye, aba agomba kwambara utundi turi sexy. Erega ahantu dutambuka niho turambagirizwa, niho abagabo bakura abagore, niho abagore nyine bakura abafiancé beza no kumarana iminsi. Turagiye, turicaye nyine, turakomeje turareba, turibwirana, ambwira izina rye nanjye mubwira iryanjye, kubera ko twese twiyumvanamo bitewe n'uko twasanze turi no gufana umuntu umwe. Yego, turakomeje, turaganiriye iby'ubuzima busanzwe: utuye he? Ntuye aha. Nanjye ntuye aha. Byiza kumenyana nawe. Ati yego, uri inkubaganyi, kubera nyine nari nahereye kare musunika inyuma, arambwira ati ndi inkubaganyi, nanjye ndamubwira turi inkubaganyi kuko nawe wansunikaga. Ambwira se nyine ntangira kuzanamo ibiganiro by'ibishego, ndamubwira ati buriya nka kuriya wansunikaga iyo uyinjomba, nyine atangira guseka, aravuga ati oya, nawe wikabya, witangira kubikabiriza. Ndamubwira ati oya, buriya namwe murabizi yuko iyo mushekwe ibyimba ikamera nk'igiti, ubu si yo mbabazi. Tuguma nyine muri ibyo, turi kujokinga, tureba n'ibitaramo, twishimye, duseka, twasaze, life ari iyo ngiyo, twaryohewe. Hanyuma turakomeza turareba, igihe kiza kugera haza umuhungu aratubwira ati mwambabariye ko ahantu hose banze yuko nyine nicara, banyimye umwanya, umwanya wanjye nasanze bawutwaye mpagurutse ngiye ngo, gusa ko ntazi gutongana nawubarekeye, ahantu hose ndi guca banyimye umwanya. Turamubwira ati umwanya nta kibazo, turegerana biranga, turegerana biranga, gusa kuko ndi mutoya nahise mpitamo kumwicaraho, mwicaraho namubajije nta n'amagambo menshi, njye mpita mwicaraho, abana namugezeho, turaguma turafana, turafana, turabyina, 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 turabyina. Noneho hari ukuntu nahagurukaga ndi nko gufana nyine nk'umuntu we wasigaye wicaye, agakanzu nyine kakaba kakahita kajya hejuru, namwicaraho nkamwicazaho amatako yonyine, ikanzu yigiriye mu birere. Mana we! Atangira gusa, noneho akajya yifata agafana, agafana, agahita anyuzamo akabahozeho, akankoraho kwaje. Hayi, ibyo bintu ntangira kugenda ngenda mbitekereza hasi, biramucitse kuko turi mu kavuyo, turi kubyigana, kuko twese turi guhaguruka tugafana, byaba bimucitse. Okay, ako sinabitindaho, sinabitindaho, ariko uko nkomeza kubigenzura, ibyo bintu byamubayeho nka gatatu, mbona nawe rwose ntabwo byambereye. Ubwo rero umwanya waje kugera nanjye rwose. Ndatuza, akabaraga gasa nkaho kamaze gushira, akabaraga kamaze rwose kujya hasi. Naricaye ndatuza, mbamuryamyeho neza neza, ababaye nka chéri wanjye. Kumbe se nta bya chéri, ababaye nka chéri wanjye. Mbamwegamyeho, mbamuryamyeho, mbona nawe atangiye kumfata nk'akabebe, ankora ku matama, ankora ku kaboko nyine. Nta n'umupira w'imbeho nawe ntajyanye. Ankora ku kaboko, asa nkaho nyine atangiye kunsinziriza, agenda ambembereza nk'akabebe. Bitangira numva nanjye utuntu tw'udutotsi turi kuza kandi ndi mu rusaku. Gusa nyine ntabwo byakunze ko ntabwo basinzira mu rusaku. Turakomeza, turakomeza, ndiyicarira. Bigeze aho nongeye gutora akabaraga ko nari ndi kunywa agafanta nyine kanyongera n'agasukari mu mubiri. Ndongera ndahaguruka bundi bushya, noneho ndongera ndafana, ndafana. Umuhungu si bigenze uko, mbona nyine yatangiye kujya nkoraho ya mico nyine y'abahungu ntazi ukuntu imeze, akankora ku mabere, nayo nkatungurwa nyine, akumwijijisha kugira ngo umuhungu waje gutwaka umwanya we yari azi ko turi na couple, ariko nyine kubera ukuntu nahise mwicaraho nyine yari azi ko turi couple. Gusa nanjye sinata umwanya mvuga cyangwa umusobanurira, amubwira utugambo twinshi. Bitangira kunkoraho, numva ntangiye gufata ukwanura, ibintu bitangiye kunyobera, numva mu mubiri wanjye hatangiye kwinjiramo nk'ibintu by'ibinya. Natekereza se numva akaboko ke nakamanura nyine nkamwirekuza, gusa sinamwirekuza kuko numvaga byari bitangiye kundyoha. Muri uko kundyohana rero narakomeje ndamureka, arankorakora, ankoraho. Nyuma yo kunkoraho numva ndafashwe, nzamura akaguru kanjye k'ibumoso, k'iburyo ndakazamura nkamushyiraho. Maze kukamushyiraho rero nibwo yatangiye gutangira akajya ankora nyine ku gituza, akankoraho gake gake, asa nkaho ari gukora kuri rugongo. Ubwo mba ndatuye, mba ndasaze, mba ndashyukwe, ibintu biranyobera. Noneho muri uko gushyukwa, ibintu binshanze, binyobeye, mbuze uko nifata, nibwo nahise mfata ikariso, akariso gato k'agastring rwose, mba nkakuyemo. Muri uko kugakuramo mba ndagafashe, nkashyize mu mupira wiwe, umupira we wo kwambara. Ubwo kwa kundi nyine mwicayeho nazamuye ukuguru, narihengetse. Muri uko kwihengeka nyine ayishyiramo, nkajya nigira nk'uri gufana, kumbe ndi guhaguruka, ijyamo yongera ivamo, ijyamo yongera ivamo, gutyo gutyo, ari ibyo twibereyemo. Nzamuka ivamo gake, nongera nyimanukiraho, ibintu biba noneho buryohe. Ndakomeza nongeramo akabaraga, numva birandyoheye, numva birandenze, Mana we, numva ndishimye. Noneho uwo muhungu yari na mwiza, ari guhumura. Ndahindukira ndamusoma, turasomana. Noneho abantu bose ko bari bazi ko dukundana, nanjye nyine nkabikorera icyo. Noneho nakoze ukuntu ninjye yagiye mucokoza, mwishinza, mwishinza, birangira nawe rwose nta kindi kintu abona yampemba usibye kundongora. Ubwo ibintu rero byagenze gutyo, nkajya nshishamo nkiyunamishwa, namara kwiyunamishwa nawe akajya ayifata agasa nk'usigiriza, kwa kundi umuntu agenda asigiriza gake gake kuri rugongo. Noneho uburyohe bukandenga, bukansaza, nkumva umutwe wose ugiye gusandara kubera uburyohe ndi guhura nabwo. Numva biranyobeye pe burundu. Birangira umuhungu rwose turongoraniye aho ngaho gutyo, anandangirizamo kubera ukuntu nari namushinzeho, nyizamukiramo, nyimanukiramo kwaje, nta muntu uri kumenya ibyo ari byo. Bihita birangira nta kundi kuntu yabigenza kubera uburyo nanamushinzeho cyane birenze nyine ibikenewe. Arangije nyine turarangiza, aniza umupira w'imbeho, banza nawe yari yankunze ariko nanakonje kubera n'ako kajipo, kakanzu kagufi nari nambaye kw'amaboko aciye nyine, imbeho iranyishe cyane. Dusohotse ubwo twarongeye n'ubundi turasohokana nyine nk'abantu bafiyansanyije, duhita twikundanira, turikundanira, ampereza umupira ndataha, ntahanamo n'agakariso kanjye nari nakibagiwe, ahubwo kwa kundi imbeho ikwica ku ntoki, sinzi ukuntu nagakozeho, numva mpaye, numva nyine harimo ibintu mbigize amatsiko, mbikuyemo nsanga yewe ni akariso yanjye. Gusa muri icyo gihe cyo kumuha ikariso yanjye nyine nyikuyemo, yarabanje mbere yo kuyibika mu mufuka arayihumuriza. Ariko nabwo nari nibagiwe ko ababwira ko umva yarayihumurije, avuga ati: "Mana, uyu ni umuhungu ufite uburaya muri we, Mana we." Yabaze ariko umuntu wandongoreye muri arena kugera ndangije, na n'iyi saha sinjya mwibagirwa, mba numva mukumbuye. Njye ntabwo nizeraga yuko umuntu ashobora kurongorerwa ahantu aho ariho hose ngo bikunde, ariko bandongoreye muri arena ndabikunda, birandyohera, biransaza. Kugera ino saha mba nifuza yuko uwo muhungu byibura mba numva namuporopoza, tukajyana n'ahandi hantu mu bitaramo, kuko bishobora kuba aribwo byaryoha. Ushobora gusanga tugiye ku buriri byabiha, kuko buranyeka yuko wenda abantu barongoraniye ku buriri bibiha, kubera ko baba bateguranye, bamaranye umwanya, umwe yitaye ku wundi. Ariko nyine kurongorwa bigutunguye byo numvishe biryoha cyane, numvishe nta kibazo cyabyo. Mba numva aribyo nzakomeza no kwikorera, kuko biraryoha cyane, wumve ngo cyane. Ariko narabikunze, njya nanabikumbura, kuko njya ntekereza kuzongera nkanamuha aho nyine tuzasubiranira mu gitaramo, dore ko twahisemo guhita twikundanira. Gusa ubanza tuzajya turongorana ari uko twagiye mu bitaramo, kuko nyuma y'uko turongoraniraho nta handi hantu turongera guhana gahunda yo guhurira nyine kugira ngo tubinoze noneho tudafite ubwoba, tutareba hirya no hino. Gusa ariko nakunze uburyo yandongoye, twaje mu kavuyo ntihagire umuntu umenya ibyo ari byo.